Yanjye. Vas a rebobinar y llegas al origen del problema. Umusore yasubije inyuma, abanza amenye ukuri kwa nyako, amenye ikibazo cyose mu mutwe. Yo fui una Yibuka akiri umwana, nari umutwaro kuri mama. Siempre empezaban cuando me iba a la cama. Nabibonaga iyo nabaga ntari kumwe na mama wanjye. Madre debe quererte por el hecho de serlo. Mama wawe yakubyaye atabishaka, ariko biba ngombwa ko umusore atangiye kwibwiza ukuri. Sasa ati: "Navutse kuri mama ndi nk'umutwaro," kuko mama yamubyaranye n'umugabo atakundaga, abana n'umugabo atakundaga, babyarana umwana. Buriya nimba ari ikintu cya mbere kibi, ni icyo kiba umutwaro ku mugore, ariko ni ikinyoma, barambeshye. Siendo el amante de ella. Yibutse mama amubwira ati: "Njye namaze imyaka 28 nikundira Guillermo, sinakunze papa wawe. Urangije wica umukobwa w'umugabo nakundaguza." Ukuntu byambabazaga kubona umugore wabaye. Hijo deseado. Ndi umwana wavutse mama atanshaka. Apartada para que mi madre huyese de su propia vida. Naces con un déficit de amor y lo Wakuriye mu buzima nta rukundo baguha. Mama we yabaga umwana yabaga ari mu cyumba, mama ari gusambana n'ihabara rye hanze y'inzu. Puedes decir que ha sido un accidente. Turabeshya ko ari impanuka. Porque subí al estrado si por amor a él. Aribuka Protegerte a ti. papa we mu rukiko. Necesitas cariño y no ves lo desalmada que es tu familia, que solo se mueve Iyo uri mu muryango nk'uwo, ntabwo umenya ukuntu famille yawe abayirimo nta mutima bagira. narcisismo. Kandi bose bafite imirurumba, bose bikunda cyane. Me cuenta de que siempre viví en la ficción. Nasubije inyuma ubuzima bwanjye ngo ndebe ukuntu nakuriye mu buzima bw'ikinyoma. Ellos solo sentía. Ndi gutekereza ku babyeyi banjye ubu nkumva naruka. Vamos a vivir en la realidad. Nanjye ngiye kuba noneho mu isi ya nyayo, kuko nakuriye mu binyoma nishuka. Umwana avayo yarakaye, agiye kuba mu isi y'ukuri, abantu n'ubundi ni abagome. Hay algo que tienes que saber Papa, hari ikintu ukwiye kumenya. sobre el profesor de yoga de mamá. Wajya gutekereza ko mama yaryamanaga n'umutoza we wo muri jimu. Es Guillermo. Ntabwo ari byo, ahubwo yaryamanaga n'inshuti yawe magara Guillermo. 18 años siendo su amante. Amaze imyaka 28 ari ihabara rye. Bueno, en realidad, Yaje kubibwira se. no es su amante. Es el amor de su vida. Ndetse umenye ko mama atari ihabara rya Guillermo inshuti yawe, ahubwo ni urukundo rw'ubuzima bwe. Ibaze, buriya umugore wawe arakaguca inyuma ukagira ngo ni ikosa yaguyemo, ariko uzi kumenya ko umugore wawe, uwo muntu bahuye, ari urukundo rwe rw'ubuzima, ari we muntu yakunze ubuzima bwe bwose. ¿Quieres que hagamos el amor? Vale. Pero no quiero que nadie nos oiga. Asiya, urashaka ko turyamana? Sinshaka rero ko hari umuntu twumva. Reka twikureho bino bikomo byabo, menya ari byo batwumviramo. Vamos a cortar. Urabikora gute se? Con el cuchillo que robé del buffet. Iki cyuma nakibye kuri buffet. No te preocupes, Minerva. Ntugire ikibazo, Minerva. Aka gakomo ndaza kongera ngasubizeho. Minerva ni boss nyine. Sora agakomo, aragakupa. Acércate. Aún nos puede ir Roxanne. Nyegera, Roxanne atatwumva. Saldrá la